Yes, okay. Aka karembo reka ngature abanzi b'abantu, abanzi bacu, abanzi bawe, abanzi ba mugenzi wawe. Buriya hari igihe abanzi usanga bajya batubarira iminsi, ugasanga ndarwaye cyangwa se urarwaye, urarembye, bakajya bishima uti kiriya kigiye gupfa, ariko ntibamenye yuko kajya kanya baba bishima yuko ugiye gupfa, ariko kanya ko kugira nawe ubatungure ukabahagurukana bakamwara koko. Aka ni akarabo ka Lil Nas X, akubwira uti Don't ever say it's over if I'm uti ntuzigere uncira urubanza, ntuzigere uvuga ko birangiye mu gihe nkiri guhumeka. breathing. Racing to the Uti moonlight. kandi njye ndimo ndirukanka ngana ku manywa y'ihangu. And I'm speeding. Aho uti kandi ndimo nihuta ngana ku rumuri. I'm headed to the stars. Uti njye ndi imbere kandi nirukanka ngana ku nyenyeri. Ready to Uti kandi inyenyeri inganisha kujya kure. go. I'm star. Uti nubwo muvuga yuko ndembye, ndi gupfa, ndi ku mwanya wa nyuma, ariko njye ndi inyenyeri yigendera. Walking. Don't ever say it's Amagambo yongera kwisubiramo, akubwira uti ntuzavuge yuko bindangiriyeho mu gihe nkiri guhumeka. breathing. Racing to the moonlight. Uti kandi njye ndimo ndirukanka mu marushanwa ngana ku nyenyeri cyangwa se ngana ku manywa y'ihangu, ku rumuri. Headed to the Aho uti njyewe nderekeza ku nyenyeri. Ready to go Aho uti kandi inyenyeri inganisha kujya kure. far. Star. Uti ndi inyenyeri yigendera. Mambo vipi? Ubundi aka karirimbo uzabyira mugenzi wawe uti umwanzi umwanga uzamureka mubarire iminota, kuko ntabwo azi igihe azamutungurira. Aka ni akarimbo ka Lil Nas X, ngatura abakiriya b'iwacu bafatira filime kuri The Victory. On the mission and get higher. Uti ngende kuri mission yo kujya kure, cyangwa se ngende kuri mission yo kugira ngo ngere ku mwanya wa uri hejuru uhanitse. But know that I'm a Uti ndabizi yuko koko nanjye ndi gupfa. Uti kandi gupfa kwanjye biri kungeza ku buzima nanjye ntigeze nkenera no mu buzima bwo nigeze ngira bwose. A lot that I don't really need. Icyo niko Lil Nas ari kukubwira, we nta kintu aba yitayeho, umuvuga utamuvuga ibyo birakureba. Never listen to Uti sinigeze niyumvisha gusubiza, cyangwa se sinigeze niyumvisha gutanga ibisubizo. replies. Learn the lesson. Uti ku muntu we nigiyeho, mbega ni ukuvuga uti sinigeze nigera ntanga ibisubizo cyangwa se ku muntu we nizeho w'umunyabwenge ngo njyewe numve nshaka kumusubiza. Naramurekaga akavuga ibyo avuze byiza, njye nkabibika. Advice you should never Uti take. ntabwo wakabaye warafashe inama yaturutse ku iniga cyangwa se itarigeze inagerageza, ugasanga umuntu nta kintu afite ariko ari kujya akubwira ngo uzakore gutya na gutya uzagira icyo wigezaho, aba ari imbwa. Advice from a nigga that ain't tried. Niko Lil Nas ari kujya kubwira. They said I wouldn't Aho make it. abantu, amagambo y'abantu baravugaga ngo ntabwo nzigera mbikora ndi muzima, cyangwa se ntabwo nzigera ngera ku mwanya ndiho nkiri muzima. Alive. They told me I would never. Uti bahoraga bambwira yuko ntazigera mbona ku rumuri, nzapfa nyine, nzagenda ngafininira hasi nkamera nk'igishyimbo bakandagiye. Rise. That's why I gotta Uti iyo niyo mpamvu nanjye ndi kujya mbica buri gihe we. That is why I gotta kill them every time. Reka ari kujya kubwira uti nanjye kuko mfite kubabona bari kuva amaraso nk'uko nabo babishatse. Buri muntu nashaka kugira bazagutemesha umuhoro, ugasanga nawe bari kumutema, uzicara urebe filime. Ati ntuzigere uvuga ko bindangiriye mu gihe nkiri guhumeka. breathing. Racing to the Uti kandi njye ndi kwihuta kandi ndimo nakora amarushanwa niganira ku rumuri ku manywa y'ihangu. moonlight and I'm Aho uti kandi njye ndi no kwihuta. I'm headed to Uti nderekeza ku nyenyeri. stars. Ready to Uti kandi inyenyeri inyerekeza inganisha kujya kure. go star. Uti muri makeya ndi inyenyeri yigendera. Uvuga utamvuga ibyo birakureba, uzamenye ko tudahwajije impano, nta nubwo tunahwanye, mbega njye ntabwo ndi wowe. Don't ever say it's Amagambo yongera kwisubiramo, aho uti ntuzigere uvuga yuko bindangiraho mu gihe nkiri guhumeka. breathing. Racing to the Aho uti ngende mu marushanwa ndihuta niganira ku rumuri ku manywa y'ihangu. moonlight and I'm Aho uti kandi noneho ikiranzo ndi no kwihuta. I'm headed to Aho uti nderekeza ku nyenyeri. stars. Ready Aho uti kandi inyenyeri inganisha kujya kure. to star. Uti muri make njye ndi inyenyeri yigendera yo. Been that nigga since I came Hey, buretse noneho mve hano. out my mom. Aho uti njye nibereye iniga kuva nava mu nda ya mama. Thanking God that he never wore Uti noneho n'ikirenze njye ndashimira papa kuba atarigeze yambara agapoti cyangwa se prudence ajya gutera inda mama. Proven wrong every time. Aho till it's tuguhora nyine babigaragaza byose, bagahora babigaragaza nk'inyine, bakajya bagaragaza ibintu by'ukuri nk'ibinyoma buri gihe, kugeza aho bibereye ukuri bakabyemera. Normal. Why worship Ese legends? kubera iki bahora basingiza abantu batambutse nyine, bagahora bashimira abanyabirwi, bagahora nyine basingiza, ugasanga nk'umuntu runaka yarapfuye ariko bari kujya bamusingiza? Kubera iki nyine batajya basingiza ngo bafate umwanzuro basingize umuntu bari kubona uri gupfa, cyangwa se ngo bamusengere agire ubuzima nawe akire? When you know that you can Uti ibyo ngibyo ntuzigere unabyibiyunga ngo winge kuri za nigga ziba zirongo zidafite icyo zimaze. Uti izi nigga ntabwo ziba zinankunda. Niggas don't like me, they don't like me, like Aho me. uti nyine nko mu rugero They wanna aho uti fight baba bashaka kungwanya. me. Come on, Aho uti try ngwino nyine ungerageze. it out, try Aho uti me. ngwino ungerageze. Put me Aho uti down, barandwanya bakanshyira hasi. but I never Aho uti cry. barandwanyije banshyira hasi, ariko ntabwo nigeze ndira. Kubera iki njyewe? Why me? We're from the Aho uti ijambo ryaturutse ku munyabwenge yavuze. wise, don't put work Aho uti yaravuze, uti umunyabwenge yaravuze ngo ntuzigare ushyire agaciro ugashyire mu nyine, ufate umuntu w'ingegera ngo umubikemo agaciro kawe. Iniga nyine irongo wo watabu umubwire uti ngo ubikije icyizere cyanjye. They said I Aho uti baravuze ngo ntabwo nzigera mbikora ndi muzima. would make it out alive. They told me I would never Aho uti baravuze ko ntazigera mbona ku rumuri uko izuba rirasa, babonye ko nyine ndi ku mwanya wa nyuma. rise. That's why I gotta kill Uti nanjye iyo niyo mpamvu nanjye njya mbica buri munsi, nkagenda nyine bakubita amahiti, mbakoma utundi, bakagenda bajiginywa. Bavuga ngo do, ngahita bakoma ikindi, bazavuga ngo reba bagashya koko. Uti nanjye mfite kubabona bava amaraso nk'uko bashatse kubona nanjye mva amaraso. Don't ever Uti say ntuzigere uvuga yuko njye mpfuye ukibona ngihumeka. it's over if I'm breathing. Raise it to Uti kandi njye ndi no mu marushanwa, nihuta niganira ku rumuri ku manywa y'ihangu. the moonlight and I'm speeding. Aho uti njye ndimo nerekeza no ku nyenyeri. To the stars. Aho uti inyenyeri zinganisha no kujya kure. Ready to go far. Uti muri make njye ndi inyenyeri yigenderayo. Don't ever say Akaririmbo te n'amagambo yisubiramo akubwira uti "Don't say it's over if I'm breathing." Aho ati ntuzigere uvuga yuko njyewe bindangiriye mu gihe nkiri guhumeka. Aho ati ndi mu marushanwa, nihuta ngana ku manywa y'ihango, nisangira urumuri. to the Aho ati te nanjye ndi no kwihuta, nta nubwo ndi hamwe n'aba bandi bajya bagenda bakururuka. moonlight and I'm speeding. I'm Aho ati njye ndimo nagenda kandi ngana ku nyenyeri. Aho ati kandi inyenyeri inganisha kujya kure. Aho ati muri make njye ndi inyenyeri yigendera, yeah. Mbibutsa ko nimero yanjye ni 084 88 76 607, hagahita hashya tukabikora koko hadashya. Ni Victor Entertainment ku isonga, muri hamwe nanjye King Boy cyangwa se Rutwitsi, inyangamugayo ryahamye baranzi. Reka ngature na cya Boneri Gisenyi, cya DJ Boneri Gisenyi, nk'iby'uruta impamvu vipi. Noneho ngature na cya Musorera kuri Edition de Legend. Aho uti ntuzavuge ko bindangiriye mu gihe nkiri guhumeka. If I'm breathing, racing to Aho the uti kandi njya ndi no mu marushanwa, nihuta niganira ku manywa y'ihango, nsanga urumuri. Aho uti kandi noneho n'ikirenze njye ndimo kwihuta. I'm speeding. I'm headed to Aho uti koko njye ndimo nerekeza ku nyenyeri. ready to Aho uti go inyenyeri zinyobora kujya kure. far. I'm starting. Aho uti ndi inyenyeri yigendera yo. Reka ngatura n'agifotozi bajya bita Serge ara kuri Edition de Legend, na cyashukura King na cyangwa ibwira uti mambo vipi. Mbibutsa ko The Victory turi ku isonga mw'iyi minsi wara. Mbibutsa ko ari gukora subscribe hagashya.